Ladies and gentlemen, this is Meet Me Tonight. Put your hands together for Wamenya. Welcome to the stage. Wamenya Jean Poro. Wogomba guca bugufi, I'm the boss. Wamenya, hari umuntu watwandikiye atugisha inama. Wakundanye n'umukobwa, none umukobwa ntaga muzi. Akora iki? Amashyi menshi cyane kuri Bamenya. Ako nabonye uzi kuririmba. Nabonye uzi kuririmba. Ukwihahira. Uzi kwihahira. Nabikomojeho kare wagira ngo ni imikino. Kubura umuyisilamu wa mbere wamamaza akanyanga ubyakira ute? Ntabwo mvuze ipirawo. Ikibazo wajije ni uko nshyize ku mwanya wa mbere. Kujya ugize umusilamu wa mbere. Ababanje se. Hari abayamamaje? Eh, hari ababanje. Kandi? Ntabwo ari kanyanga namamaza, avuga icyo namamaza neza. Bayita ingufu jini. Oya. United. Ziratandukanye. Ntabwo njye urumva kubera ko nywa citro. Hari ikoze mu gishyitsi. Ariko harimo amajini. Eh? Hari n'ikoze mu muceri. Bamenya, bamenya abantu bari ahangaha bazi izina, bamenya, bamenya ubundi amazina ye bwite. Ibene Imana Ramadhan. Eh? Anshirema Imana mimbira ye ugeze yo. Wa Yesu Ramadhan. Bene Imana Ramadhan. Mwene Imana. Bene Imana. Icyubahiro ni kimana. Aya, mari indirimbo. Nagira ngo umuceceke. None se bamenya. Urumu akteri cyangwa urumu aktresi. Biterwa ari wankastinze. Kuko ashobora kunkastinga ndi umuaktrise cyangwa ndi umuakteri. Byose birashoboka. None ariko kugeza ubu ngubu ndi umuakteri. Ubundi bose wawe ni nde muri bamenya? Muri bamenya ni Kanimba bose wanjye. Kanimba iyo amaze gukina ni nde umuhemba? Ahembwa na nyiri bamenya. Nyiri bamenya ni nde? Ni bene Imana. Ngende umufana mukomeze mu kanya turaza gufungura umurongo wa telefone. Wohereza amaturo. Wohereza amaturo. Ariko muziko iraboro ira code mwishyuriraho. Salama muvunyi. Muvunyi mwihorere. Yajyagaza aje afite kamera aje afite umugore. Ushaka ni byiza. Bamenya hari ikibazo kimaze iminsi. Urumva kugira ngo ego. Njye nari nakwemereye kugutwerera umwana w'imfura wigira nabi. Ikibazo kamera wajya kuzana nta kintu nari kugutwara. Kora amafuti kuri kamera wazanye ubu ngubu urabibona. Ikosa rimwe. Kuri kamera afite. None se bamukurikirana. Urumva ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'ubugenzacyaha cya Rwanda Form. Cyerekanye ko abantu bafite episode nyinshi kuri YouTube. Ntabagore bagira. Buriya suri hariya umugabo. Uriya ni umugabo ariko ukurikije. Afite nyinshi nawe, ni kuvuga wowe na Papa Sav. Ubona ari nde uzatanga undi gushaka umugore? Njyewe. Kubera iki wowe babe? Kubera kuri inzobe? Oya. Ni uko imyaka Papa Sav ya feelings yarashize. Hasigaye kumutegeka gushaka. Ariko ngenza ndi mu myaka y'irari ndacyayirimo ndacyayijoyininga. Ndacyayijoyininga kabisa imyaka y'irari. None se abantu batwicaye imbere ntabwo ndivuga badukurikiye. Bitege ubukwe bwa bamenya ryari. Ntacyo mbijeje. Nanjye ubwanjye nditenguha. Ndajya kwizeza abana b'Imana ibintu ntazi. Bamenya none ahangaha uri umuyisilamu. Hari ikintu ngo none ahangaha n'igihe cyose. N'igihe cyose. Hari ikintu upfa n'umurokore se?
ubonye imana none wayibaza iki nka bene imana ubonye imana wayibaza iki none anga ikibazo kimwe ntacyo nayibaza ko nanagezeho iri ibazo mfite nibyo kwigira gusanza buri nata ngumaho ngaho none zo kuyaba yaje bisenge imana ngo tuzayibone abanyanyiza nibazo byabyarangiye agombwira ngo bambwiye ngo ejo nzajya kubonana n'Imana naho yaje nta kindi nabafite cyo kuvuga ejo subaye uzabonana nayo nayibwirika mu masaha meza yo kwitegura wakora iki negeje kugura n'Imana wa shooting episode zingahe kuko ndabizi ko utasenga na shuti babambwiye se ko ndibuze kugenda Imana ibuze kuntwara uyu munsi iribuze kuntwara ntabwo na shooting Kundi za shooting iby'iki ko nabo ndi bugende n'ubundi umunsi nta muntu ufite ikibazo cyo kubaza bamenya egoko jado bazi ikibazo bamenye wirinda abantu nanze bashike babo bamenya bamenya ni iki utazi koga muri pisine koga muri pisine ntabwo mbizi mukiyaga ariko byo urabizi oya ne kivu ndabitinya nabimenye ko ngezemo kugira ngo myumve neza reka twegere muvunyi ubunyobwa Aribaza babikomeye nk'ibyo ngibyo ngo bwite ubunyobwa kandi buribwa. Okay, bamenye ubona ari mu nzego za leta. None se sha naguraho ubuti sosi ubunyobwa urwaya njini. Ntabwo ubungweye se. Ahubwo uvuga ngo babuhekenye sinzi ikintu we bitwaje. Ahubundi bwaje ari ubunyobwa barabunywaga. Igikoma mu cyongereza bavuga ko bakinywa cyangwa barakinywa. Mucyongereza? Eh. Ko mu kinyarwanda bavanga barakinywa kubera iki mu cyongereza bavanga barakirya? Eh, bibaho se. Imyigire yiwe, bayikemanga. Igikoma. Urabanza kwumva, tuze gukoresha ikinyarwanda kirimo ikinyarwanda, gutapfuna ni ibiki? Gutapfuna ni ibiki? Uramenye, ubona urabona tugira inzego z'ubuyobozi zitandukanye. Inzego z'ubuyobozi ubona ari ubuhe ni uwe buyobozi wakora nk'abamenya nyine njye nta buyobozi n'umwe nshobora gukora ngende umutegetsi ntabwo ndi umuyobozi mwamuhaye amashyi mwana kuko njyewe ikintu cya mbere mpamvu ngende umutegetsi ntabwo ndi umuyobozi n'abantu babyumve n'uzantura ko ngiye kumuyobora zaba yibeshye kuko nagenye nitengwa siniyobora kuko naragiye nsanga ikintu gihari ngo n'amategeko icumi y'imana ntabwo ari amayobozi icumi y'imana nkamuhaye amashyi oh haleluya ndongera ndareba nditegereza muri ministeri nsanga ari ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu no gutegeka n'amategeko none se bamenya kugira ngo tutararenga ngaho abantu bashyiraho amategeko bagendera kuri aya mategeko bagendera ku mategeko y'ababahaye kugira ngo bagere kuri aya mategeko ayo mategeko se kabashyiraho amategeko baba bakeneye amategeko aba yarashyizweho n'abantu yego rata Franco tuzamwakira aga twe Franco muzamwakire Franco umwakire Yego yari yego ratashuwe tuzo Oh tuzo Ahubwo ari amategeko n'abagenewe amategeko. Ese amategeko amategeko icumi y'Imana yagenderaho. Hoya harayo njya mviyora. Uraya viyora? Icyaha cyo kuviyora uzingingi iki? Baranyandikira nk'ishyo bikarangira. Ngiye mpamvu mviyora amategeko icumi y'Imana kwambye ngo iyo bukiye ukiri. Gushize mayo muhanda se. Oya yo muhanda se nago mviyora yo muhanda ngiye kwica y'Imana. Uzingi icyana kiguhamagaye. Icyana kikaguhamagara ngo ihute papa aragiye mbanza kuviyora kamera eshatu. Nihuta ngiye kureba icyana. Kumbe ngiye kuviyora amategeko y'Imana. Ayayaya. Urumva rero ayisi mba nayaboneranye. Shaba mere. Buriya ntureba. Iyo urebye ntubona.
Wamenya hari ikibazo nshaka kuganisha ku musozo ko wakoze kubana natwe ko muri studio. Uriya muhungu arabaje ngo wamukobwa kuri 40 mwapfuye iki? Mushiki wa Sabo. Aramuretse. Batanu. Ufite abana batanu? Bamanyarwanda se cyaba bari mu madorari? Batara. Tabana batanu. Wanyubashye nubwo ngambe nabona turi hejuru y'abatumirwa none. Urabona ukuntu bimeze none. Ubundi tugaturwa tuti ko. Ubundi ibi byose byatewe n'igihagararo cy'umutumirwa. N'ubutara washyizemo ibintu ni byiza kabisa. Urabona hano hari habereye ubukwe mu gitondo. Kwa profesa. Turimo turatwikurura niye nama wagira umugeni. Ahubwo ikibazo mfite ko amakipe yo mu Rwanda menshi amakipe yose yo mu Rwanda usanga afite ahantu aturuka nk'ikipe y'Umusanze ifite ituruka i Musanze AS Kigali ni mu mujyi polisi ni ya polisi ni ya polisi APR ni ya gisirikare Rayon Sports ni y'abareyo Rayon Sports nyirayo ni Nyanza oya ni ikipe ifite buri muntu wese ni y'igihugu nk'ubu ngubu uri iburemetse ishinze ikipe yehe Hanya bibutse ko dukomeje gukora iperereza hano kuri stade abakinnyi bari kwibaza ati iki kirego cy'iki gitego no kuvuga ngo habaye ikipe ya Ribu ntabwo umutoza igatsindwa na Kiyovu Ribu bakayitsinda nk'umutoza bamuhaye umwanya ngo yisobanure yakwisobanura ati murakoze cyane nge n'abahungu banje ubu tuvugana mpagaza imbere ya kamera zanyu iperereza twaritangiye hari ibintu by'ibirozi bavuze ariko ntago turaye makuru turayemeza kandi kindi igitego cyemejwe ni kimwe tugendeye ku ngingo y'ijana na 12 yemeza ibitego byatsindiwe iwacu rero abafana bacu nka RIP bemere batangira makuru ku gihe no kuvuga ngo bari birinde kwiza ibihuha by'uko ibitego byari bibiri ahubwo bameze ko amategeko yemeye kimwe kandi iperereza rigikomeje inyarwanda nta ubundi mu Rwanda amakipe yose afite ukuntu yisobanura ikipe ya Ribu itagibona ibisobanuro nyine itanga mu kumva ko bikanga yakomeje iperereza oya tuvuga ngo dukomeje iperereza ko mwatsinzwe turi mu iperereza barabakinnyi ba ntabwo tuzana babakuye murabona muzatsinda uriya mukino turacyari mu iperereza bizaterwa n'icyo amategeko azagenda ariko se ahubwo ntabwo ujya wibaza impamvu match ya APR na polisi isifurwa n'umusevire oya abintu byinshi ushobora kwibazaho ku isi ni byinshi ubundi ari byinshi wibazaho ugahita uberekera uko bimeze ko polisi ushobora kumva mu gitondo irimo iravuga yuko yaguze abakinnyi bakata bafunga umuntu wagurishije umukobwa bigeze kugura umukinnyi bafunze mama w'umuririmbyi ngo mama ngo yaragurishije abana abakobwa bajya muri Nigeria ngo mama twamufatiye ku kibuga ngo kandi ngo yaragiye gurisha abakobwa undi ati inkuru yazikurikiraho ngo ubu ngubu polisi imaze gufata abakinnyi yaguze ku kibuga cy'indege bagiye kwipimisha ukibaza ko baguze mbona nubwo wise bamenya ibintu zishobora kuba ntabyuze ni nk'ibiki ni nk'ibiki uzi nta buriya bamenya zikimugana wendi bamenyanaga ari umuntu uzi bamenya n'umuntu ushaka kumenya Niyo mpamvu tuyise bazi. Uravuga ngo bamenya n'umuntu ushaka kumenya. Ahubwo noneho wigize bamenya, noneho ndi uvuga ngo arabizi kandi atabizi. Kandi wewe wigize bamenya. Oya nyandi bamenya. Ahubwo wewe wigize bamenya. Amenya rero ni ngomeza kumaza ibibazo. Hari undi muntu ufite ikibazo cyangwa inyunganizi cyangwa igitekerezo? Niwe cyaba gikomeretse ndacyakira. Adokteri muraho. Meze neza. Umuntu uvura gakondo umukobwa w'umye urakoze cyane ngiye ikibazo mfite ndakoresha ibintu bihari
Juda muziki bafite logo irimo janama ivuga Juda muziki. Hanyuma muri logo yawe ko harimo urukwavu ruhagarariye nde muri bamenya. Naje kureba nsanga logo yabatewe n'intare nanjye nigira urukwavu. Ndavuga ngo rero urukwavu rushobora kuribwa rufite ubwenge ariko nta kibazo nago nakwigira intare. Bajya ngo nshyire logo y'ingwe. Cyangwa igisamagwe. Yimbwa wari gushyira hi yimbwa n'ese ko nebwo kuba ntwaye rero go ya boss wa Ladies and gentlemen, thank you so much. This is Meet Me Tonight. Amashimwe cyane kuri bamenya. Nakoze cyane ari kindi. Hari ndi umuntu ufite ikibazo? Akarabuta nambaze. Niwe mukiye bamfite. Hari ikibazo sebwa ari ishyano. Ishyari muri iyi hore dufite indirimbo yaryo. Bame. Hari umukozi wa bene Imana. Nawe amenya ninde uhembwa menshi. Ni bene Imana uhembwa menshi. Bamenya atahira kugaburirwa gusa. Isubizo wacyumvishe neza cyangwa gucanze. Nuvuga ngo bamenya agaragara muri filime ariko agaburira bene Imana. Ibyo rero yakoreye bene Imana bigaragaza bamenya ntabwo ashobora kubigaragaza. Ngo iki? Byarangiye se cy'Captain? Captain aracyabaza. Wewe ikibazo ndagifite ariko. Uri yasakora hehe ubundi? Hari igihe umuntu ashaka ukagira ngo azahinduka. Ariko byaranze. Inge sipfa nyirayo nawe agiye. Icare. Muvunya rakoze. Niko bame. Buriya ngenda gufana cyane. Anya ndagufana cyane. Ariko ndahangayitse. Yakobo wawe ni muzima. Ndimuzima ndimuzima. Yakobo mwana wanjye. Jumeni imana ya sikoro. Ndimuzima ndimuzima ubu ngubu kabisa imashini yanjye irakora. Nyihagarike hano se. Amashi menshi cyane kuri bamenya. Thank you so much. Wakoze cyane kubana natwe. Nande. Nagombana namwe. Nagombana na ndi kuva mu kiganiro. Kuba ndi kumwe namwe nagombana namwe. Wakoze cyane kuba uri kumwe natwe. Merci. Murakoze cyane. Twara ni intebe se. Ni gute natwaye intebe nkurusha amafaranga amapagasi. Kinga hoje ele me anuncia.